Nikorera udusuko, nkanatenga udutafari. Wowe n'ugenda ubutenga ari amatafari, ubundi tuba dukora isuku. None se mushiki wacu kaje kubyuka dukora amasuku? Rero nishake kwitengera amatafari, ariko mushiki wacu turaza kubisubiraho. Urikumva de wose, mushiki wacu turaza kubisubiraho za ibyinka. Mu rugo none umunsi wa none twikorera amasuku, kuva ari iminsi wo ku cyumweru. Se mushiki wacu koko tuzamugenza ute? Kuko Mana turakibyakize nubwo gikora amasuku kigakomeza gihennye n'umuntu w'umusore no gukora isuku ku muhanda gutya, yewe ntako nabigenza. Deus, kora vuba, ureke ibya mushiki wawe byamuyobeye, yirirwa akomeza aryamye gusa. Uri mu biki? Uzi turi mu biki? Uri gukubura nyine. Nawe ubonye akahe ko kujya wabyuka da? Igihe narabyuka nyine. Se nawe nyine nk'umuntu muzima, abantu b'abasore bazinduka bakubura gutya ku muhanda, uryamye uri umukobwa muzima mu nzu nyine, kuko uzamenya nyine uzaba. Nzambara kuryama ari ibitotsi, ngenze gukubura nkubura se ukura ibiki? Ubuse uri kubona adakubonye? Badakubuye. Ntakubuye nyine. Hakubuwe nande se? Igihe ni mu kazi kawe, ntabwo nabura kwigira mu byanjye ngo ndagutegeka. Amahirwe na papa na mama bakubyaye. Tutabwira bakamurorera. Ibyo ni ibibazo byawe nawe. Ababyeyi Ubaje. ntibazongere. Ntibazongere. Wongera usubire muri bwa burara bwawe. Ibyiza birakureba. Urongera ugaruke uratubwira. Sawa. Reka twikomereze amasuku, urugendo rwiza. Reka ziturekere aho natwe ture twigendere hakeye tu, ntabwo ni twebwe bazaza gusaba kiriya cyiza cyakube cyangwa kibihorere, twikomereze. Nse mpamagarire ya niga mbanze nyumve neze buriya bufaranga njye kwirebera umwana ayifata se. Yoji, bimeze gute umusa? Sha nyine nari nshobora kureba ngo untize twa tuntu gusa. Uri mu rugo? Uri mu rugo? Noneho reka magere inze ndufate, kuko sha ndadukeneye nyine, umwana amereye nabi tu. Sawa, reka inze. Sawa. Bimeze ute? Sawa, girlfriend. Niyo waza se? Ni neza tu. Umutima urabona uriya mwana uramutse anancitse ntabona naho. Hano dutebe ntirirwaho, turicara hano. Nta bibi, ese hari ikibazo kiba kirimo umwana? Ni ngombwa ngo ibintu Amafaranga ugiye kutugira ute nyine? Urabona wowe nakundanye n'umwana, kandi ngiye nshaka kuba namusohokana ahantu hahenze, sibyo? Hahenze ku buryo umwana avuga ati: "Cyakora uriya musore arankunda birenze." Nimugaragariza urukundo. None se urukundo ni amafaranga? Oya, ntabwo ari amafaranga. Umwana yantwaye roho, yantwaye umutima wanjye wose, kandi muri make ngomba kumushimira. Njyewe narenze ko ubayeho na n'ubu biriya bintu ko utakibisubiramo nka mbere. Oya, uriya mwana urabona none ntabwo ari nka bya bindi bya mbere. Umwana turakundana, sibyo? Kandi urukundo nkunda ntabwo ari za nkundo zawe bandi ujya wumva ngo ni za nkundo z'abakobwa b'i Kigali. Rero se ubwo ushaka kuzamusohokana ahagana ho? Ni muri hoteli, ni hoteli irenze. Hoteli yitwa ngo iki? Ya hoteli ujya wumva bita Carrefour. Carrefour. Ntange se wazansohokanye mbere yo kujyana uwo mwana? Oya, ngomba kwanza nkajyana uwo mwana, ahubwo wowe ubinkorere mwana. Niyo mpamvu reka tugiye tubikemure. Wowe binkorere gukora mbanze. mu rugo. Nanjye dore ko nari mfite note. Oya, nta kibazo, aya ngaya se aya nta riba arankorera umutima. Gusa buriya nawe ntabwo bizatinda, nzahita ntugutera. Sha, reka mbe ndeba kano gafilime kagezweho muri iyi minsi. Sha, harya. Ari nubwo mperuka kudownloadinga, reka ndebe ko byavamo rwose. Ndabona iki cyumweru kitari buze kuba ari ndabona nta n'agafilime ye mperuka. Kanirebere akagospel kagezweho iyi minsi. Fure ko sha ko waryamire cyane sha, bite? Ko petit frere ko waryamire cyane ra? Sha, ukuntu mfite ibitotsi. Waramutse utese? Sha, naramutse neza pe. Ntaribi, azindutse nshaka filime ndeba ariko ntayibuze, nsanze nifitiye amagospel none. N'aka gospel karyoshye se? Sha, gasubiza umutima mu impembero, ukumvishe ukumva amavuta aramanutse neza neza, ukumva wakuzura umwuka. Ikibazo ni uko uri no mu bitotsi rero. Gabyukanye rero n'inzara, wagira ngo sinzi, wagira ngo twaraye tutariye. Sha, sinzi ko twaraye tureba n'ibikomera. Inzara ukubera ifite. Ahubwo hari ahantu nshaka ko tuza kujyana. Uyu munsi? Tujya gutemberera, maze iminsi idatembera. Ariko mbere y'ibyo hari umusista ushaka kuza kundeba, dufitanye gahunda. Tangiye. Ariko ntabwo nzi neza niba afite gahunda ifatika. Ariko mbere y'ibyo byose nyine wenda turaba twitegura tuze gufata akagendo, tugende ugura abantu bagishaka tuzitere mu maso. Njyewe ubwo nabirangije pa. Nze mbikore. Icyo dukurikiza ahubwo ni ukujya gutembera hakurya iriya muri ya misozi miremire. Ubwo reka dutegereze umusisita ze, namara ngo naza turahita ko twambuka tugenda. Nta kibazo rwose. Kandi bya bindi cyo kuroba kwawe. Aya, narabigabanyije ni ukuri, usibye ko ntabwo wabiretse. utakinyizera, narabigabanyije pe. Okay, ntacyo, ndaza kubireba namara gushyika hano. Reka dutegereze, wenda ntabwo nzi, wenda ubwo ari buhagere nka saa 6, wenda turatembera nka saa 8. Nta kibazo, ndahari. Ubwo shaka utuntu uraba ukora nyine duke, nangiye kuba ndeba ko ari udufaranga na umuntu yaza kunyoherereza, wenda mu kanya turarebera hamwe. Ushake n'ukuntu turya kare. We shaka ugere ubwo yaza gushaka n'icyayi mu kanya ntari. Ntarebe pe, umva nshonje. Sha gira niko petit frere. Karame. Sha, wagize ukajya gushaka icyayi hirya hariya ra. Reka nze. Urabona iki gitondo cyaza kwira nta kintu umuntu afashe. Ari kumva nanisonze, waba untabaye. Okay, wowe nyaruka ugende kuri botike kwa Murokore nyine, ugende ugure icyo cyayi na n'umukati, wenda sinzi hasi ntahagije. Araduhaza. Ntahagije ra. Okay, simbuka ntari ubu ndagutegereje, ntutinde wana, mfite n'umushyitsi. Ari wese aratara. Ngo ntako nakarangiye. Okay, ntari bibafate nake. Ndaje, ndaje. Faranga senkisa nzara ndi. Ntakubaza. Nta kibazo. Umuntu wita Eric uramuzi? Eric ndamuzi. Atuye he? Ahantu yari atuye yarahimutse. Nanjye mvuyeyo ndamubura. Wa ntabwo wamenya asigaye atuye se? Oya, mpa nomero zawe, nimpabona nzaguhamagara muvugane. Nta kibazo, wabukoze. Reka dukomereze. Meze uteze ntuze ko dutunguye ra? Narindi gutambuka nuko mbonye ntari bunyure ku ngo ntabavugishije. Sha, ni byiza pe, ni birashimishije kuba wibwirije nyine ukaza uvuga ngo uze usuhuze base kuba wabuze cyane nyine ubundi wabaga. Ni akazi kenshi muri iyi minsi, ibintu byaranze. Sha, ndabona ukeye pe. Nta kibazo, ariko ni ibisanzwe. Sha, uratwika mugani wabuze. Ntabwo birenze, ni ibintu biba biri aho. Ikibazo nyine nose umeze nkaho waragiye uranyibagiwe ubuse. Aya, ntabwo Ubundi ni iki nkwibagirwa. Ni iki kikwiyibukije ubundi muri mwe? Oya, ntabwo nigeze nkwibagirwa. Iyo nkwibagirwa simbanje. Ntabwo nakwibagirwa. Nawe uvuga ko ukinkunda? Eh, gake se. Cyane. Sha, nta kimenyetso rwose kibyerekana kuko haca imyaka 5 yose. Ntuzajya ngo byemezwe n'iki? Aha sha, ntakunda, ariko nyine ndabona umeze neza, wambaye neza. Wari uri aha ariko. Sha, ndaho nyine n'ubukene ni bwose, urabona nsigaye mba nabi, nsigariye kuri meza gusa. Ariko nta kibazo, nta kibazo, bizacamo. Okay, ntareba ubwo ariko n'ubu utawuzaza byibura udatunguranye, uze tunaganira, ari nacyo kikuzanya, apana kuza nyine undungana. Reba uruguyemo byagacitse nubwo nakubitwa nari no kubura n'agafanta nshikuza hirya hariya. Nzaguhamagara, nta kibazo, nzaguhamagara. Uzaze dupange kandi ufite byinshi nakakubwiye nyine ariko. Nzakuvugisha, ntacyo. Nimero ni yayindi? Nimero si nimero, narahinduye, ahubwo ndaza kukubipa ndebe, ubwo uraza gushaka unyoherereza. Ese telefone we ntawe ufite? Urahageze? Muraho neza. Meze ute? Meze neza. Ca, ese ko wari watinze? Sha, ntabwo ari cyane nyine, nari nagize akazi kenshi, ariko ntari ibindi ahageze. Ca, tora agatebe mu nzu da twicare Eh, nta kibazo. ducate turi kumwe. Ugashyiraho aha. Gashyire hano se? Care turebana. Eh, turebana. Awi, Yesu. Urugendo nyine ngo rwabaye rurerure. Sha, urugendo rwabaye rurerure, iriya ni kure cyane. Oya, nyine ni ukubyihanganira nyine. Mwese mwari mumeze ute hano? Sha, tumeze neza urebye, nta birenze nyine. Ndabona ntacyo mubaye rwose. Ni ibisanzwe bwahese shaka ko bwakimenye imeze nabi. Reka, nta bwaki da, ku itoto ufite ubwo urabona ufite bwaki. Ni amatoto mbonye hano. Reka reka kubeshya. Ni bwaki, dore bwa nose bwaki uzi ko itukuza. Bwaki itukuza hehe? Reka reka. Niyo muba yatukuze we ntabwo urimo. Wenda wasanga ari urukumbuzi rwawe. Eh, wenda wenda koko. Kuko Reka tubivuge gutya, ariko ibya bwaki bireke. Aciye igihe kinini, ariko kandi ndabona umeze neza. Niyo nawe urebeye inyuma nta kibazo. Nose imbere ari ikibazo. Eh, narashize, urumva urukumbuzi rwawe. Ah, ntari wenda uyu munsi wenda ari akagabanukaho gato. Eh, wenda ubwo Kuko mubonye nta kibazo. twabonanye, ndabona ufite n'agatelefone keza pe. Eh, urebye nta birenze ariko. Yesu, Iyi se si ya yindi? Yesu aba yagize neza. Njye se ahubwo namenye ndacyanayigira ra. Wayisize he? Sinzi pe. Menya narakenye nkayirya. Eh, nabyo ariko birashoboka. Ubukene bwaraje pe. Ariko ni gushaka kwivugura nyine, urabona ahantu ndi. Ni rwose vugurura hakiri kare. Ndashaka kwivugura ndebe ko najya ahandi nyine haberanye nawe nyine. Ah, ni viziyo turimo, nawe urabyumva. Ejo hatazagira abubatse amashato hirya iyo baza baka. Oya, ntubizi ko ngukunda se, urumva ibyo bintu nabikora kare. Nawe uri umwana mwiza ntabwo. Ntabwo naguca inyuma kubera ngo muzi umeze iki hano. Arashira rega n'ubundi cyangwa akayabamo Nta mahoro. Nta mahoro.